ku gitanda aratwihanije iyi radio mwumva ni radio inkingi, inkingi y'amahoro, ijwi riharanira ukwishyira ukizana kwa buri munyarwanda. Bakunzi ba radio inkingi, ndabasuhuje muri kumwe na Musabyimana Gaspard hano muri studio za radio inkingi ya Kibusiri mu Bubiligi. Kuri uyu mugoroba rero nahamagaye Victoire Ingabire umuhoza ni presidente w'ishyaka FDU. Ejo bundi ku itariki ya 7 kwa 7 yagiye gusura ibitaro bya Masaka ho mwamubonye ku mashumi menshi ari kumwe n'abarwayi. Ndagira ngo mubaze kuko dukunda kuvuga mu makuru yacu byerekeranye n'ubuvuzi, niyo mpamvu natumiye na Primitive Mukarwego ndetse ngatumira na Dr. Dewey yari yakoze ikiganiro kuri biriya byerekeranye ubwishingizi ari byo mituweli. Bose rero turi kumwe kuri uyu mugoroba, mwese ndabasuhuje. Yego, mukomere, ndabasuhuje. Victoire rero rwose wakoze kubona akanya ko kongera kuvugana kuri radio inkingi hano. None se muri ibyo bitaro Victoire ko wagiyemo na amashusho nabonye usura abarwayi ubahereza ibyo kurya, ese ikintu habonye ni iki? Kuko burya ibintu by'ubuzima by'ubuganga by'ubuvuzi tukomeza kubisoma mu binyamakuru, ariko nkawe wageze mu bitaro urahazunguruka, icyo wabwira abumva radio inkingi ni iki? Icyo nababwira, ikintu cya mbere nahabonye nashimye, hari isuku, ntabwo rwose wageramo ngo wumve ko ari mu bitaro nta mwuka mubi uhari, hakorerwa isuku, harimo isuku. Ikibazo nahabonye gikomeye, harimo ubucucike. Harimo ubucucike ku buryo usanga muri materinite ku gatanda gatoya haryamye ababyeyi babiri n'impinja zabo. Specifically nk'umwe nabonye yari umubyeyi, we yari afite umwana we ngo uwo yakurikije ingo yabuze uwamusigira, ubwo uwo mwana yari kuri ako gatanda n'uwo yabyaye n'umubyeyi mugenzi we nawe n'uruhinja rwe. Urumva abana batatu n'ababyeyi babiri ku gatanda gatoya, nabonye ari ikibazo gikomeye cy'ubucucike. Ku buryo bisaba rwose ko inzego z'ubuyobozi bwacu zatekereza uburyo ibigo nderabuzima n'ibitaro byakongererwa umubare mu gihugu. Kuko nko muri iyi minsi kuva mvuyeyo abantu wenda babibonye benshi barimo barambwira bati uzagere n'ahantu urebe ikibazo cy'ubucucike, ikibazo cyenda cy'abahari badafite mituweli, nacyo ni ikindi kibazo nabonye. Hari ibibazo bibiri, bagafatwa nk'inda akaza kwivuza, noneho umuntu akaza kwivuza nta cyangombwa. Ubwo nahuye naka imwe umudamu babiri bati twaje kubyara nta byangombwa dufite amarangamuntu, none dutuma iwacu bakaba bajya mu nzego z'ubuyobozi bakababwira bati uwo muntu niyiyizire, kandi uwo muntu ibitaro ntibishobora kumurekura kuko agomba kubanza kwishyura, kandi ntiyakwishyura nta adafite irangamuntu, nta na mituweli afite. Ugasanga ni ingaruka zikomeye kuko uwo muntu y'ibitaro bimugumanye ubwabyo ku bitaro, kuko ibitaro birakomeza bikamwitaho
agomba kubona icyarya agomba gukaraba izo nisharije zongera ku bitaro noneho ikindi nk'uwo mubyeyi yarambwiye yaje kubyara noneho bari babiri ambwira ko kubera ko nyine barangije ko afite icyo kibazo cy'ibyangombwa ibitaro ubwo babakura ku gitanda kubera bya bitanda biceya ubwo baryama hasi n'impinja zabo ibyo nabyo bikaba byagira indi ngaruka kuko bashobora kubakura ubundi burwayi ugasanga nyine ni ikibazo gikomeye ku byo gufungirana umuntu ariko Victoire ndashaka kukubaza umuntu muri iki gihe nyuma y'imyaka 25 intambara irangiye na genocide bishoboka bite ko umuntu atabafite irangamuntu ashobora kuba yarayitaye akaba atarashaka indi ashobora kuba urabona hari uburyo bashyizeho bwo gufata amarangamuntu bakifotozanya serivisi imwe itanga amarangamuntu yitwa NIDA noneho ugasanga wenda abantu bararanga baragizemo uburangare ntibajye kwifotoza ugasanga yibereho nyine nta cyangombwa afite kandi wenda ajya nko kubyara gutyo nyine agasanga kwa muganga byanze bikunze birakenera ko agira icyo cyangombwa agasanga nta cyangombwa afite nta mitiweli ariko ntekereza ko kumugumana gutyo ntabwo ari cyo gisubizo ntekereza ko mu bitaro hagombye ko harimo za serivisi sosiyali ku by'ibibazo nk'ibyo aribo bagombye gukorana kuko urumva nk'uwo muntu twavuganaga nta telefone afite ngo telefone y'abantu b'iwabo ni rimwe na rimwe bamuvugisha cyangwa baza kumureba kubera ko iwabo nkurikije numva ari uwo muntu wo muri cyahoze ari ibyumba urumva ni kure ntabwo iwabo bahora baza kumureba kandi nta mugabo babyaranye n'umuntu ugomba kuba waraje mu mujyi gutyo gusa urumva ni ikibazo serivisi sosiyali rero ubundi nicyo zagombye gufasha abantu nk'abo ngabo zikabyitaho zikajya kuvugana n'inzego z'ubuyobozi zikabwira ziti uyu muntu tumufite hano mu bitaro ni mumuhe icyangombwa kugira ngo procedure zirangire mbese n'abavemo no kumuterera aho ngaho ni ikibazo gikomeye hari nk'undi mwana nabonye nawe yambwiye ko yari mu muhanda polisi imufata nta byangombwa imugejeje muri kasharalemba arembye imuzana ku bitaro irangije imusiga ku bitaro aho ngaho baramuvura arakira amaze gukira nta mitiweli nta cyangombwa nawe aguma aho ngaho nuko urumva nawe nibura byari byoroshye cyari kibuze we kwari kumwishyurira amafaranga gusa ayo ngayo umuntu yarayishyuriye kugira ngo umwana ashobore kuva mu bitaro ariko urumva ni ikibazo gufata abantu bari mu bitaro batarwaye warangije kubavura ukabagumishamo ntabwo ntekereza ko ari cyo gisubizo icyo ni kimwe mu bibazo ntekereza nabonye gikomeye ibitaro ndetse na minisiteri y'ubuzima yagombye kwitaho ku buryo ibitaro bitahinduka gereza kuko ntabwo ari gereza ahubwo bongera bintegeza ko ari kwiyongerera umutwaro ngira ngo primitive yakomeje kubivuga ko no muri za harya mu muhima naho ngo bigeze gufungirana mu mubyeyi nk'amezi nkangahe ibyo bintu byo gufungirana abarwayi bireze mu Rwanda mu bitaro henshi ni ikibazo gihari mu minsi yashize ndumva ntabwo nibuka ni nko mu kwezi kwa kabiri nari mu muganda batubwira ko ibyo bintu bitakibaho mu bitaro ko batagifungiramwo abantu ko byavuyeho ariko ndibuka ko n'umuntu waduhaye ayo makuru ari umwe mu bayobozi ariko abaturage uburyo bahise bakomera byasaga nk'aho batabyemeye noneho nanjye ku cyumweru kuko nabibonye nyine niboneye abantu bafungiye mo bamira bati turahafungiye ndo kubigaragaza ko ari icyemezo wenda leta ishobora kuba yaravuze ati abantu babarekure ariko ibitaro ntibibarekure impamvu ibitaro bitanga nazo zirumvikana ko ziravuga ziti tuvura abantu leta igomba kutwishyura hakagira amafaranga ahubwo bagomba kuba baratanze akaba nayo leta igomba kwishyura ugasanga hari umwenda munini leta ibereyemo ibitaro ndibuka nko mu minsi yashize ibitaro byo kwa Nyiranuma leta ari bibereyemo miliyoni zirenga ijana dokuba miliyoni zirenga ijana udaha ibitaro nabyo kugira ngo byongere bikomeze gukora ni ikibazo nuko ni ikibazo mu by'ukuri bagomba kwicara bagashakira igisubizo ku buryo kuko ubuzima ni kimwe muri programu ni imwe mu nshingano ikomeye y'abari ku butegetsi kwita ku buzima bwa bushinzwe kuyobora natekereza ko bagombye kureba uburyo icyo kibazo cyakwitabwaho wenda nagira ngo mbunga nongere akajambo kuri ibyo mumaze kuvuga Madame Victoire muvuze mutanze urugero rw'ibitaro byo kwa Nyiranuma ariko hari n'ibitaro by'igahene byigeze kuvuga ngo icyo kibazo cy'uko leta itishyura umugabane wayo ku buryo umuyobozi w'ibitaro ngo yabwiraga abarwayi ngo hasigaye ni ugusenga gusenga ariko ntabwo iyo umuntu agiye kwa muganga ntabwo aba agiye gushaka gusenga ubundi yajya mu kiliziya ntabwo ajya gusengera ku bitaro ibitaro byinshi leta ibifitiye umwenda ku buryo ntekereza ko bagomba gutekereza uburyo bakongera bije mu kugira ngo iyo myenda iveho n'ibitaro bishobora kugira ubwo bushobozi bwo gukomeza nyine kurangiza inshingano zabo bwo kuvura abarwayi bagenda babagana
sinzi hari nari ngiye kubaza ikindi kibazo Madame Victoire uri niba mumpaye mumpaye baza permit kubyo mwari mumaze kuvuga ngo by'ikibazo cy'abantu badafite mituweli kandi mu binyamakuru dukunze gusoma dusangamo batubwira yuko ngo n'amakarita ya mituweli atagikenewe ngo kubera ko serivisi zose bazishyize kuri za mudasobwa bakoresha internet donc uragenda ngo bagashyiramo ukavuga izina ryawe bagahita bakubona ko udakeneye niyo karita ibyo bavuga nibyo mwebwe muri mubona n'ibitaro mubona ibyo babanditse nibyo cyangwa ni ukuvuga ibintu kugira ngo bakabye berekane ko igihugu cyateye imbere kandi atari byo mbo nibyo kwa navuga ko muri technology haraho igihugu cyacu kigeze ari ntambwe yatewe ariko ndagira ngo nibutse yuko ibyo byo kuvuga kuri mudasobwa ntabwo bitaro byose byayibona nese mu Rwanda hari amashanyarazi angana iki ndagira ngo mbibutse ko tugeze ku kigero cya 33% ibitaro byinshi nta cyangwa ibigo nderabuzima ntabwo bifite amashanyarazi kandi twese tuzi ko computer idashobora gukora hatari amashanyarazi ntabwo rero wambwira abantu badafite amashanyarazi ko bafite za mudasobwa ntabwo hanuse za mudasobwa ziragera muri Kigali ibyo bintu birahari wenda mu mijyi imwe n'imwe ayo izo computer zishobora kuba zihari ariko ntabwo ziri hose kuryo wavuga ngo ni ibintu igihugu cyose cyakwiriwemo ntabwo ari byo kuko turacyafite ikibazo cy'amashanyarazi ku buryo utavuga ngo ahantu hose ngo bakoresha amashini ngo bakoresha za computer ibyo bintu byo gukoresha za computer birahari muri gahunda nyinshi za leta ni byiza ni igitekerezo cyiza ariko hari ikintu tutagomba kwirengagiza cy'ukuri nuko tudafite amashanyarazi ahagije ntabwo rero wavuga ngo hari abakoresha kuko hari nk'abana nk'ejo nubwo bigiye ku ruhande ko ni mu burezi nabo numva ku buryo hari ishuri rya Nyagatare bigisha abantu ibintu bya IT nuko ibintu byanye na za mudasobwa n'ibiki ariko badafite amashanyarazi kubera kutagira amashanyarazi umwarimu nyine akabigisha mu mutwe gusa ibintu teorike nuko ni byiza ko tugira imishinga nk'iyo ariko tukanibuka ukuri kwa nyako ku gihugu cyacu turacyari igihugu kikiri mu nzira y'amajyambere nuko kuvuga rero ibintu bidahari kwirarira mu by'ukuri ntacyo bitumarira kuko ntabwo bidukuraho turi icyiza nuko tugira icyo dukora kugira ngo nyine ibyo byifuzo byacu izo zose zizacu zo kugira ngo za mudasobwa zikoreshe hose zibukuri koko ariko kuvuga ibidahari ntekereza ko ari ukwirara ntabwo rero iyo system irakwira hose kuvuga ngo nakoresha kuri za mudasobwa ntabwo bishoboka ntabwo birakunda ndibuka ko primitive mu makuru yakomeje kuvuga ahantu bajyaga kubyara umubyeyi yajya kubyara bakavuga bati uzaza ni torushe undi bakamubwira bati uzaza ni buji kubera ko icyo gihe bajyaga kubyara muri maternite n'amashanyarazi ari oya nibyo birahari abantu badafite abantu bajya kubyara bakabwira bati muzizanire agatadowa muzizanire itara buji kugira ngo mushobore kubyara ibyo ni ibibazo birahari turacyafite ibigo nderabuzima byinshi bigifite ibyo bibazo ye Dr. Dewo nawe watwumvise mu kiganiro turimo ngira ngo wari wavuze cyane ku byerekeye mituweli biriya by'ubwishingizi bw'ubuzima sinzi niba hari ikibazo wagenera Victoire wenda kugira ngo dusobanurire kuri ibyo bya mituweli nibyo koko navuze kuri mituweli kubera ko ari ikibazo gihangayikije abaturage iriya mituweli irakenewe kuko cya mbere ntabwo ari umwihariko w'u Rwanda iriya mituweli ni icyemezo cyafashwe mu rwego rw'isi cyafashwe muri 78 mu muryango w'isi yose wita ku buzima gifatirwa mu mujyi witwa Almaty muri biriya bihugu byahoze bigendera ku mahame ya gisosiyaliste imyaka 10 icyo cyemezo gifashwe wongeye guhurira i Bamako mu gihugu cya Mali noneho bavuga ko ibihugu byose bigomba kwegereza abaturage ibikorwa remezo by'ubuzima kandi abaturage bakabigiramo uruhare ni muri urwo rwego rero rwo kugira ngo abaturage bagiremo uruhare haje icyiswe mutuelle de santé ari byo navuga mu kinyarwanda ubwishingizi bw'ubuzima u Rwanda rero narwo rushyira amasezerano kuri icyo cyemezo cyari kimaze gufatwa rero ntabwo ari ukuvuga ko ari umwihariko w'u Rwanda mutuelle ni icyemezo cyafashwe muri rusange mu bihugu byinshi ikibazo u Rwanda rufite ni ugushyira icyo cyemezo mu bikorwa ni usanga hari ingorane
kwa rero nkaba namubwira ko ibyo yabonye natwe twari twarayibonye ndetse tunabivugaho ikibazo cya mitweri gishingiye cyane cyane ku myumvire y'abagishyira mu bikorwa mu mwaka w'2008 hari itegeko ryasohotse rivuga ko mitweri ari itegeko ariko nta bantu na hamwe bigeze bavuga ko uzaba udafite mitweri azafatirwa ibihano cyangwa se ngo ahutazwe abiyibira akaba ari byo birimo bikorwa akaba ari muri ibyo dusanzwe tuvuga n'ubundi ko hari amategeko amabwiriza amwe n'amwe ashyirwaho ariko kuyashyira mu bikorwa bakayashyira mu bikorwa bahutaza abaturage nta na hamwe bigeze bavuga ko uzabura mitweri agomba kugirwa imfungwa cyangwa se ngo avutswe uburenganzira bwe nk'igihe agiye nko guhaha icyahashe bakimwambure cyangwa se cyagiye gucuruza bakimwambure ngo agiye kwishyura mitweri iki kibazo rero kikaba gikomeye nkumva nk'umukuru w'ishyaka rishaka kugera ku butegetsi kandi rikarengera abaturarwanda bose cyagombye kuzitabwaho ku buryo bw'umwihariko natwe tukaba tumwizeza ko tuzagikomeza tuzakomeza kumushyigikira muri icyo kibazo urakoze Deo ndumva c'est victoire numvise ibyo ibisobanuro de watanze kiriya kibazo cya za mituweli nk'ikijyana na biba by'ubudehe wenda umuntu bakamushyira mu cyiciro kiri hejuru gica amafaranga menshi ya mituweli kandi ntayo afite nibyo y'ubwisungane ni programu nziza ni politiki nziza ikibazo gihari ni ukubishyira n'uburyo bishyirwa mu bikorwa ikibazo cya mbere mbona gihari ni uko abantu birengagiza ubukene buri mu baturage ndagira ngo mbabwire ko hari ikibazo gikomeye mu bukene ubu mitiweli abantu bari mu cyiciro cya mbere bo bishyurirwa na leta icyiciro cya kabiri cya gatatu bagomba kwishyurira ni mu cya kane nabo abo bo mu cyiciro cya kabiri bagomba kwishyura nibura 3000 ku muntu tuvuge urugo rurimo umugabo n'umugore rukagira n'abana batatu ubu urumva n'amafaranga 15,000 amafaranga 15,000 ku mwaka abantu bashobora gutekereza ko ari makeya kandi koko ni makeya yashyize mu gaciro ariko ndagira ngo mbabwire ko ugira ngo umuntu uzabone ayo mafaranga 15,000 ari ikibazo nyewe nzasobanura mu biganiro biri imbere nshaka gutegura bijyanye n'ubukungu bw'igihugu cyacu ariko ubwo bukene butuma uwo muryango mugari nyarwanda adashobora kubona rimwe amafaranga kuko ntabwo ari mitiweli gusa afite babana agomba kujya ku ishuri nubwo amavuga ngo amashuri ni ubuntu ariko usanga agomba kumugurira ibikoresho agomba kumugurira imyambaro agomba kwishyura amafaranga yo kujya ku ishuri ugasanga amafaranga arongo ugeze kumbwira agaterimekereza nakita ko ari keza ariko karababaje ati dukopa ubuzima ambwira amafaranga yinjiza ku kwezi n'ayo agomba gusohora agasanga ayo agomba gusohora haraburaho nk'50,000 buri kwezi urumva ni ukuvuga ahora ari muri moyen donc rero kuzagira ngo uzamuze banki iki kibazo cy'ubukene bw'amafaranga noneho ugasanga nyisanga kubera ko tugomba kwemera ko dufite abaturage bakennye noneho niba mu rugo rw'15,000 habonetse 10,000 ntibabisubizeho ngo bamubwire ngo byanze bikunze byuzuze 15 bakire ibyo 10,000 murabizi imwe muri burayi muzi ko mu rugo umuntu ufite wishyuye mituweli wishyuye ubwisungane n'ubuvurwa niba umugabo akavuga ati wenda nge n'umugutwe turaba turetse tubanze nibura twishyurire abana bacu ayo mafaranga akakirwa abana barwara bakavurwa ariko iyo yanze bakayasubizayo bwa bukene banafite bayajyana no mutundi igisubizo bakara kenshi cyo kuvuga ngo nk'uko Dr. amaze kubivuga kugurisha utuntu tw'umuntu niba ugurishije ihene yese uyu mwaka umwaka utaha uzagurisha iki yasubiye mu bukene kubera ko amugurishije itungo atagombaga kurigurisha wishyuye mitiweli ariko se umwaka utaha azishyura iki n'ikindi gihe nuko bagombye kureba ubukene bw'abaturage bakaborohereza mu buryo bwo kwishyura mitiweli ariko nanone ku rundi ruhande abaturage nabo bakumva ko ari ngombwa kwishyura ubwo bwishingizi kuko ari amafaranga 3,000 batanga ngira ngo kenshi wenda babutanga bakagira n'ibyago byo kwivuza basanga ibyo bari kwishyurwa ari byinshi cyane bagombaga kwishyura ibitaro ugasanga igihande kinini n'ubundi ni leta iki cyishyura rero icyo nasaba nuko yaba politike bakora neza nti nkuko Dr. yavuze nti abaturage ntibahutazwe bakahagakoreshwa uburyo bw'ubukangurambaga bwo kumvisha ko bagomba gutanga ayo mafaranga ariko n'amakeya bafite akakirwa nkuko nabivuze bagashobora kuboroheza ku buryo bagenda bishyura mu gice n'umuntu akagenda yishyura bitatu ariko ahari akakirwa hakavurwa uwatangiwe mitiweli noneho n'abantu bagafasha kugenda babyumva buhoro buhoro ariko guhutaza abaturage byo bituma ahubwo ya gahunda batayumva neza kuko biba bibaye nk'agahato
ibyiza rero no kumwumvisha ibyiza ukamwumvisha ukoresha ubukangurambaga kurusha kubikoresha n'imbaraga. Hey, urakoze Victoire, reka turekeraho, ndumva wa mugani ufite ibintu byinshi. Reka turekeraho, tuzajya dukomeza tukubaza ubwura aho ngaho, utubwire uko igihugu kigenda. Ndagushimiye rero, nshimiye na Primitive Mukarwego na Dr. Deo Twagira Yezu. Ngaho rero muramuke, ubwo Victoire tuzagushaka mu minsi yindi iri imbere. Muramuke, komera.